Aha umugore, ndashibutse, mvuye mu cyaro, ndazamutse nanjye ngo ngiye Kigali, ngiye gushaka ubuzima. Nta data wacu, nta mama, nta kinyokorume nibura ngo kindume kindora. Nanjye ngo nje gushaka amafaranga. Narababwiye nti na data yabyirutse bamubeshya ko wabyiye Buganda bataye ubutindi isuku urarukana yavuye ngo urebe ko yazaza agacanye ku manywa ya rukamba. Nanjye ni nta buzima bw'icyaro, reka afate inzira n'umuhanda. Igarama ryo nturimbaze, ndogoga mu nduga yose no ku kiraro cya Nyabarongo, ninjira ubwana cyambwe nubwo ariho Gihanga yahereye arutondera, nanjye niho nzakirira. Byahehe Kigali. Mutese urihe rubangukana bigwe. Ndi Kigali, umusore wabyirutse nkunda umurimo, aho nzindukana igitiyo njya ku ndege isaa 1, saa 2, saa 3 zikagera, igicuku kikaniha, ntawe uravuga ngo bambare nako igifu kiri kumbaza amaramuko. Nyabuneka Kigali, Kigali, Kigali irabyara ntirera. Kigali ni nka ya sinamye mbabwira, uyiguhaye ntiwonke vuba iragucutsa, ni nk'isi yacu Kigali. Kigali, twana twa sogokuru, reka mbihanure, nta mukuru nk'umuto waribonye. Yemwe banyabufundu namwe banyambiriye iminuka, igisovu nziguruka ubwana mukare, nirengagize nigarukire induga yose, nume ku Bugesera, nkore ku Bisaka byombi n'indi mihana yose narondoye. Ngaho nimwiyumve, nimwiyumve kandi mwumve ibya Kigali, mugabanye amarenda. Babwiza ukuri, nta cyiza gihari kitagusanga iyo mu ntara, ahubwo mushyire amaboko hasi mumenye icyo mushaka, naho ubundi nta mukungu nk'icyaro kigaburira. Kigali, Kigali, ngaho basha bene wacu, ngaho nimuze dore nimwe dusangiye umurimo, ngaho nimureke dusangire iki ngiki nyine, aka niko kazi kacu. Nimbona ikijumba sinagucura, mbonye umwumbati sinagucura. Ubuzima bwacu ni ubu ngubu, mureke tubucumacume gake gake dutwaze ngo n'irito riva kwigwe. Tuzahera ahangaha, ejo bundi tuzaba turi amateka y'abandi bandi, ubutaha tuzaba turi abandi bandi, kandi ntimuzatinye kuvuga abo twari bo, ariko abo tuzaba turi bo nabo muzabavuge kuko tuzaba twarabiharaniye. Mu buzima, niba uzi ko utarampaye 1000 cyawe, ukaba uzi neza ko ntaho twahuriye, uzihangana, aho tuzahurira tuzubaka ubundi buzima, ndetse n'aho twahuriye uzareke tubaheshe agaciro. Nyabuneka Kigali, Kigali.